ibyo byose cyo batubwiye nuko bazakomeza kumukurikirana ariko uyu munsi umwana w'umukobwa ameze neza kandi yarahembwe nubwo bamurimo 75 yaje kuba ngombwa ko bamugerekeraho 25 indishyi z'akababaro bamuha 100 twavuye bayatanze ayatwaye tekana twizeza yuko baraza kumuherekeza mpaka ageze iwabo kandi ameze neza no mu kanya twavuganye mbwira ko nta kibazo. Hanyuma uwo mugabo biraza gukurikiraho iki? Uwo mugabo icyaje gukurikiraho kuko bamubuze bagiye ejo ntibamubona kuko yari yanze kwitaba. Yego. Batubwiye yuko rero baraza gukomeza kumukurikirana kandi bitewe n'uko mu Rwanda dufite umutekano wizewe ibyo ari byose nizeye ko nta kibi kirakurikira ibyo ari byose baraza kumubona. Yego. Kandi abantu bakora ibyo. Umunyeshuri wiga mu mashuri abanza wo mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga yagiye kwiga ku kigo cy'amashuri abanza cya Gatenzi yambaye ishati ya polisi y'u Rwanda kuwa kane tariki ya kabiri Gicurasi uyu mwaka byatangaje abantu benshi dore ko iyo foto ye yambaye iyo shati yakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga. Amakuru yemejwe n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CP Emmanuel Habiyaremye avuga ko uwo munyeshuri wiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza yari yambaye ishati ya polisi ariko itagikoreshwa. Mu makuru akubiye mu butumwa bugufi yahaye Kigali Today dukesha iyi nkuru umuvugizi wa polisi mu Majyepfo yavuze ko uwo munyeshuri akigera ku ishuri ubuyobozi bw'ishuri bwabimenyesheje polisi iperereza rihita ritangira ubwo ubwo iperereza nibwo ryahise rigira gute ritangira kugira ngo bamenye nimba papa w'uyu mwana ari umupolisi se cyangwa mama we. Yego. Kugira ngo hamenyekane aho iyo shati yavuye n'uwo mwana uko yayibonye. Umuyobozi ushinzwe ishami ry'uburezi mu karere ka Muhanga we yavuze ko atigeze amenya iby'ayo makuru ariko hakaba andi makuru yavugaga ko uwo mwana yaba yabwiye abayobozi ko iyo shati yajyaga ayambara ninjoro akagenda. Ayi nka yanjye. None se ubwo uyu mwana yayambaraga agiye hehe? Kuri iyi ngingo umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo yirinze kugira icyo ayitangazaho. Niba se uwo mwana yarigeze akora mu nzego z'umutekano nimba yafashwe ngo abibazwe nta nubwo yavuze aho uwo mwana ari ubu. Andi makuru akazamenyekana nyuma y'iperereza. Rero twategereza kumenya aya makuru ariko ibyo ari byo byose se baramubona agaragaze uyu mwambaro yahaye umwana kuko ibyo ari byo byose uyu mwana uyu mwana iyi shati ndabona ari iya kera kuba iyi shati rero ari iya kera njye hari ikintu nayivugaho tutarajya ku zindi nkuru iyi shati yari iyandi ise yakoraga mu nzego za polisi se ishati yayikuye he yayihawe nande iyi shati nyira yari hehe ariko mbere ntago zajyagaho amazina nubwo ariko hajyaho amazina uyu buhajyaho mbere se we cya mbere sinibuka mbere bishobora kuba atarajyagaho ariko ubu ngubu kubera ko ngo hari abapolisi bamwe na bamwe bashobora kuba bahohotera umuturage nabo bakaba bahohoterwa ari amazina bashyira ku mifuka y'ishati bituma umuntu aza kubamenya. Ubu se ntiwasanga uyu mupolisi yarahohotewe n'uyu muryango umwana akajya gutanga ibimenyetso kuko njyewe nyine niko njye byumva iyi shati yabonetse ite iyi shati nyuma y'imyaka myinshi aya mashati ahindu iyi shati ese amashati ya polisi abatuye muri kariya gace bose barayaromese barayatanze nimba batarayatanze nyiri ishati ariye
ishati papa w'uyu mwana yayikuye ntago ayiguze mu isoko nimbera nayiguze mu isoko kandi yerekana umucuruzi umucuruzi nawe arerekana aho yayiranguye uwayira aho yayira uwayiranguye nawe yerekana aho yayikuye kugira ngo ayizane ku isoko tugume muri muhanga buriya muzako buriya muzaje mucukumbura mwibaza ikintu uyu nyiri ishati ari nimba dahari uyu mugaba uyu muryango mubazwe oya hari ukuntu hari ukuntu abantu tujya tubura ibimenyetso muri iyi mihanda umwana yagiza cya ikimenyetso atunguka ku ishati acyambaye yaje akifubitse ku ishati ni ikimenyetso simusiga kandi we yaravuze ngo ni kizibiti kadutegereze iperereza icyo rizageraho uri cyane uribuka ya nkuru twigize kuvugaho mu minsi ishize y'umwarimu wasambanyije abana b'abakobwa ababwiye ati nimwinjire ati nimuze mwugame uramwibuka buretse gato iyo nkuru ni yahe muri Ruhango uramwibuka ariko wa muntu wajyanye abana hari nebyiri sijya gusa hari n'indi iriyo umwa umure uhagarariye uburezi mu karere kamwe hano mu Rwanda mu murenge umwana yavuye ku ishuri yanyagiwe arangije ahingukira ku nzu imyaka 17 yigura yibuka iyo uretse rero noneho uretse niyo ndibaza bijya gusa umwana ati nje kugama ati kuri kwibaraza ati komeza mu nzu yewe ati injira ati ko ntaguzi ko nanjye ndi umurezi umuntu uhagarariye uburezi mu murenge se injira ntanari injira mu kwinjira imvura irakomeza iragwa ati yewe ati ndabona rero nta gutaha urarara nti ntacyo ndabyuka njya ku ishuri undatari kongera icyumba kimwe mu nzu yanjye ati nta kibazo nge ndarara muri sala atuye ngwinururare hano nanjye ndi umurezi kandi nganaso ntacyo umwana araryama umugabo ngo bararyama ngo abura hirya bura hepfo na ruguru ngo aribuzabuza ngo arashyuha koko ngo aragenda ngo arashyuha ngo aratogota nk'amazi yo y'amashyuza aragira ati none se ko namwe murabyumva yushya ati bikorite tubigenze ati tubigenze ubu ni wampoza ati ntabwo bushyuhe ati nkeneye kizimyamwoto bwose wabigira uturi muri iyo kondisiyo akora ibyo akora mu minsi mike umwana bagize gute arabyaye ariko ubwo aba yaramubujije kumuvuga umwana abyanga mu nda saramubwira ati ukanyereka uwaguteye iyo nda ati nkaha kujyana ahamweretse ajya kurega baramurega baraburana icyatangaje urukiko rwaje kumurekura rumugira umwere ngo babyumvikanyeho umwana w'imyaka 17 dusomere iyo nkuru wari umeze neza ariko Ruhango urukiko rwanzuye ko umwarimu ukekwaho gusambanya abana aba afunze by'agateganyo urukiko rw'ibanze rwa Ruhango rwanzuye ko umwarimu ukekwaho gusambanya abana babiri akwiye gukurikiranwa afunzwe ni igifungo cy'agateganyo mbere y'uko urubanza aregwamo rujya mu mizi yego oya ahubwo aba bajinga babarimu bagendaho bakadusambanyiriza abana tukohereza abana ku mashuri nawe akabategera ku masangano y'inzira akabukubiranya n'imvura ariko umubyeyi ko aba yaguhaye umwana ngo umuhuburere aba yaguhaye umwana ngo umusambanye mw'abantu bwe dufite abarimu muri iyi mihanda batuzengereje abana babasambanye ngo hari abana baba bambere ku ishuri kubera ko baryamanye na bamwarimu ngo kandi wajya kubasuzuma ugasanga mu mutwe ni zero ikibazo si ukuba uwa mbere ku ishuri none se ubu umubyeyi azohereza umwana we afite impungenge gute leta nitumara impungenge kuko kuva nta ntara n'imwe nkomereze iyo nkuru nze nkwereke bimwe mu bivugwa kuri abagira ibisiga bimwe ku bivugwa kuri uyu mwarimu nuko mbere yo gusambanya aba bana
abo bana yabambuye amasambusa bari bafite arazirya. Uri kubyumva? Ndabyumva. Komeza. Abunganira uyu mwarimu tutavuga amazina kuko ibyaha atarabihamwa bamusabiraga ko yaburana ari hanze. Inteko iri kuburanisha uru rubanza yanzuye ko ibyuko amazina yanditsemo cyangwa bayasimbutse. Bayasimbutse. Yanzuye ko ibyuko yaburana ari ari hanze nta shingiro bifite. Ngo hari impamvu zikomeye zituma mwarimu wigishaga ku ishuri rya Nyanza TSS ryahoze ari Eto Gitarama akurikiranwa afunzwe by'agateganyo iminsi 30. Uyu muntu akinkuru urayibuka ko twigeze kuvuga umuntu wari amasambusa y'umwana. Oya ndayibuka yangaya. Ya uyu mwarimu nushaka kuburetse gukomeza iyo nkuru. Urusenda rwamwatsemo. Mu kuvuga ngo uyu mwarimu yari amasambusa arya nabana. Yego. Ariko ntago turi buvuge mu mvugo y'imihanda. Yadusambanyirije abana babakobwa. Abana b'igihugu. Abana bacu. Noneho uyu munyagwa abana bavuye kwishakira udusambusa. Aratubambuye araturiye. Namwe ati nimuze mbereye. Ndabarenza kuri zisambusa. Umwarimu. Umwarimu. Teacher. Eh, Messie. Aba twicara tukavuga tuti ubu ababyeyi muri iyi mihanda basigaye bohereza abana ku mashuri bakarambura ikiganza ngo mujyane na Nyagasani kandi muzabane nawe. Mbega ni ukuvuga ngo bakabaragiza Imana ababohereje atazi neza ko ni ukuvuga ngo umwana reka agende bamuha ubumenyi. Ariko se mwarimu udatanga ubumenyi, uyu mwarimu agomba guhanwa by'intangarugero nahamwa n'iki cyaha kandi agahita yakwa impamyabumenyi ye. Kuko ibintu birakabije kandi agahita ava muri aka kazi ko kwigisha. Ariko je nimba sambanyisha bazasambanya n'abandi kandi noneho nimukora iperereza ryimbitse muraza kuza gusanga uyu mwarimu yarasambanyije benshi. Natwe rero tukicara ngo mwana umeze neza atimeze neza kumbi aryamye mu gituza cya mwarimu. Uribuka ababyeyi muri iyi minsi bafite impungenge ku buryo hari n'umubyeyi uvuga uti abana bagenda bigishiriza mu rugo akabajyana ku ishuri no kubera kuvuga ngo abana bagende bige. Ariko ababyeyi bafite impungenge n'usomeye inkuru ku bana babo. Nge sindabyara ariko mbyumva neza mbyumva cyane. Rero iyi nkuru kuntu numva twayiganiraho ntabwo nibaza ukuntu wohereza umwana ku ishuri ubu uyu mubyeyi aharameza ati ishyire mu mwanya w'umubyeyi w'aba bana n'umuhagarariye mu mategeko ariko ari kuvuga ati ava ku ngo ngwiki ngo navura nataha. Ujya bavuka bobo n'abavuka nyine voka y'Imana hanuka ihiye abavuka bo nabuze ukuntu mbafata aba metre bo muri iyi mihanda ese akabanza kabagaragara burya hari urubanza nareba nkavuga ntayasinya aryo ariko bari mu kazi. Ariko mbaba namwe muze kudufasha mutubwire. Uri umubyeyi wumvise inkuru ku mwana wawe bamusambanyije ari muri mu nkiko. Ariko wumvishije ku mwana wawe bamusambanyije ari ku ishuri. Uri mu nkiko uri kuburana. Uri mu nkiko uri muraburana. Urumva yuko undi mugenzi wawe uri kuvuga ko azohereza umwana kuri icyo kigo noneho uwo mwarimu niba baba bamurekuye ngo aburane ataha nari kwigisha. Bazasambanya bangahe? Uribuka na animatrice uramwibuka? Wa animatrice wabwiraga umunyeshuri nguze nkwigishirize mu rugo agafatanya na nuza na animateri akaba ari we cyambu giherezana imateri nawe ni muhanga ni muri rwanda. Hari n'undi muntu
umwana matrice nzi ndashaka kuvuga nibaza byararangiye yaragize arya abwira umunyeshuri atari ko rero ukeneye andi masomo yihariye yihariye kuko ngiye mba mfite ibizami ati mba mfite ibizami kandi nkana guhu murongo ati wasanga mu rugo kaza ngo yitegereze umwana w'umuhungu atuza ati cyane atari kuramuke andi matrice akamwakiriza mitsinge ngo mukumwakiriza mitsinge andi matrice mukumwakiriza mitsinge akamutsindagira no mu buriri akamubwira ati isingi itsinda abagome n'abagambanyi nk'uko abakurambere babivuga ati ngwino utsindira ikindi mu mubiri manura nkunda kubumva rero nishishije ariko nyine rimwe na rimwe ibyo muvuga ni iby'imihanda cy'abana barashije pe cyane kandi igigutangaza biriya nyine tubivuga kuko hari akamenyetso gato twabonye yego naho kumbi biriya bintu usanga n'ubundi hari n'izindi mbaraga zibyihishe inyuma kandi ziba zibiza njye wenda gatori gatoye kwiga ariko izo kese najyaga mpura nazo yego urabona wenda abanyeshuri bo muri ino minsi hari ukuntu nubwo utajyana telefone ku ishuri ariko uba ufite nk'agatelefone yego njyewe nagiraga niba nabyita umwaku niba nagira nabyita amahirwe ariko umuyobozi wanjye yajyaga mpamagara deteri w'ishuri deteri wanjye bite sawa amakuru ni meza noneho njye rimwe nza kumwandikira mesaje nabwo ariko umubyeyi kuki umpamagara yaranyishe burundu ngo ntabwo yitwa umubyeyi ngo reka yewe wumva nkubwire umubyeyi ujye ubinyita ku ishuri koco ahandi amazina yanjye cyangwa se uhamagara akandi kazina kari romantike mama senge yego ye yego ye yego romantike ubwo yashakaga nk'akahe ka bebi ego ku mombebe mombebe yego ye kandi ni umwarimu oya diregiteri rero nkatwe rimwe na rimwe nyine urabibona kandi pe n'ubuyobozi buba bugiye bunisumbuyeho buba bubizi yego ariko kuko ari ikintu bamaze kugira komoni bahuriyeho nyine byabaye ibintu biri aho nyine byabaye nta kibazo nta kibazo nta kintu bitwaye ukabona niba nk'umurezi atuye karitsiye ukabona nk'akana kavuyeyo yego kubaza ehe ashobora ahubwo kugira gute kandi haba hari inzego z'umutekano mu mudugudu nese izo nzego z'umutekano ako mwagiye muri ku butesi izo nzego z'umutekano n'ubundi baba bazi iyo diro aremera akanakora uburinzi yego yore bagakora ipari karangira umwana agacomoka n'ubundi tubibwirwa n'uko bamuteye iyo nda mugani yabyariye muri gare cyangwa muri rompuwe cyangwa muri se ko n'ubundi ibyo bintu bivugwa ariko muri make ibyo bintu birahari ababyeyi bariyakiriye urajya kurega ugasanga urega ni uregera rwose rimwe na rimwe akavuga ati uriya mubyeyi ntashobotse kandi umwana w'iki gihe nawe aragerayo bamukubita ubururu kuri burete nta mutuku urimo ntiyavuga mbese bavugishwa n'ibibazo rwose iyo byabaye ibibazo biba byabaye ibibazo kandi nanone jya ku rundi ruhande yego usyo nkakoma n'ingasire yego hari n'ababyeyi nabo badashobotse rwose niba ubonye umwana utaramuguriye smartphone wenda utafite n'ubwo bushobozi wenda akayitunga yihisha ejo ukayibona ntubyiteho ejo ukayibona ntubyiteho bikazagera ubwo iyo telefone uyibona ko ayifite jyana ntiwicaze umwana ngo umubaze uti wa mwana we ko nta telefone nakuguriye ko nta mbese nta
bite wayikuye he wende uwo mwana avuga ati noneho bya bintu biri seri yes urumva agira impungenge avuga ati ko byagenda kose batangiye no kunyeka yego ejo nibanjyana ku ishuri bakambaza bati bagiye kundegera direktere bakambaza ati telefone ko nta umubyeyi atayikuguriye wayikuye yego n'umwari makabigira ishingano akamenya yuko ibyo bintu byabaye seriye ariko nanone mutirengagiza ko tuzabagarurira he mutirengagiza ko nanone hari nabana babijiha ibintu ngiye kukubwira narabyiboneye gutya uwo mwana nuko nabashije kumufata isura avuye mu rugaje ku ishuri hano mu ishuri rimwe rya hano mu Kiyovu aragenda jyana telefone uri kubyumva uyu none se nk'uyu uracyari ku murongo yego genda haje yego eh ku buryo uyu mwana w'umukobwa nawe yatwaye telefone ku ishuri akayisiga ahana agiye guca kuri dayari neza urumva atarimo nabana b'abakobwa bigira mu ruhare rata umva nkubwire ngenda babona benshi wa mungani wawe ngo ni sire ha ni sire queen ni sire ibaga ni sire igati kimwe muri byo akagenda yambaye fomu yamara kurenga ikigo rotite muhuraro w'imihanda inifomu yayikuyemo yayikubise mu ibaga muri sire ibaga urumva umuntu nyine umwana abaye umuturage risanzwe niba babagaburira ire niba ari dapu niba ari yeni peka umwana w'imyaka 13 umva arabangana tese uko ashaka rero wa mungani wawe ana nyagasa hari ibintu reba nyine bikakuyobera nyine ukabona si wamenya gusa uwo mwarimu we mana nyagasa ni icyaha n'ikimuhamu mana bazamuhane bihanukiriye cyane rwose nta bintu by'inyungu ko ubuvugizi naho abana byararangiye ababyeyi nabo babaye ab'imihanda nta wicara ngo abwire umwana ati mwana we mwana we ku ishuri bimeze bite ku ishuri bimeze bite wa mwana we urumva najya nava no mu rugo hibereye utwo dukrize wenda hari icyo yatse ntakibone aragenda ahure n'akasa mutwe k'umugabo k'umuhungu amucokoze namara kumucokoza umwana amubwira ati burya impamvu ntishimye mbese ntiyatanze password cyo bazashyira password nyine mo ubundi bifunguke bikemuke umwana agende yishimye ariko nyine umwana surumva ntabatekereza ingaruka zizabanya niyo mpamvu rero hagakwiye kubaho ubuvugizi ababyeyi nabo bakareka kwigira bibinyejana nutereka ku mwana umwitayeho nyine hari abamwitayeho mu buryo bumwe cyangwa ubundi azaguhombera nyine uririmba urw'ubonye kutangaye oya bino bintu biteye inkeke biteye agahinda biteye n'umujinya biteye umujinya nyine ariko nta kundi ni ubuvugizi nonese kusanga nka head teacher ibyo byose ababizi kuko wamungani umwarimu arakwega ajyana aha deyiteri nawe akwega ajyana aha ushinzwe uburezi nawe akwega ajyana aha usanga nyine na sindi uzabwira undi ati nyamuna nyamuna cyangwa mwakoze urakoze cyane ma mana turagera miwe ababyeyi noneho umva uyu we atwibwiye ibyamubayeho nuko yabaye umukobwa uzi kwirinda no kwihagararaho mbega ntago ari imfuyi ntago ari igishoshwe ntago ari agafu k'imvugo arimo noneho akabwira direkiteri ati ariko mubyeyi wumvise ukuntu yamwukaga inabi ngo kanya turyo ngo ngende mubyeyi jya unyita mubyeyi ku ishuri nyuma y'amasomo nyita amazina yanjye cyangwa utundi tuzina turyoshye sherishushu hani bebe igisaza kiruta so kiri aho ngaho kimeze nka kamananga arashaka kwihanika ngo hani ahanurwa n'iminsi njyewe hari ibintu binyobera yego
iyo umwarimu umurezi igisobanuro cyawe ni iki inshingano zawe ni izihe ku mwana esuzi inshingano ufite turasaba abahagarariye ibigo by'amashuri za ministeri zitandukanye zongere zibutse izi ndaya z'abarimu ariko by'umwihariko hagakwiye gushyirwaho itegeko ryihariye ku mwarimu wari we wese ahubwo hagakwiriye kujyaho n'ibihano biremereye ku mwarimu zahamwa n'icyaha cy'uko yasambanyije umunyeshuri ayigisha cyangwa se ayoboye wenda tuvuge nimba umusambanyije niba kwambura amadiplome ubitse oya uretse no kuyakwambura bagende bagufunge ku buryo n'abandi bibabere isomo burundu ariko uraza ngo nuko uzi kuvuga neza nuko uzi kuburana ngo nuko bakunganiye umwana ari hariya fata nimba uyu muntu ari ahamwe n'icyaha akaba yarasambanyije uriya cyangwa bariya yatse n'amasambuza umwaka ushize yasambanyije bangahe nimba tugira aba ni matrice ushakira abana b'abakobwa animateur umuntu mukorana babahaye akazi kamwe babahaye akazi kamwe ngo murerere igihugu mwarangiza mukafatanya gusambanya abana singoyo akurikiranwa iki cyacyo gusambanya abana yarabatse n'amasambusa bavuye kuyagura no rusenda ubwo yakubwira ati bari bashyize mere gurusenda rwinshi niyo mpamva abanyesho ababyeyi muri iyi mihanda bamwe bahora ni impungenge ariko tukagaruka uko mu rusya koma n'ingasire mubonye urugero rwiza kandi iyo umuntu avuze nk'uyu mwana wahohotewe muri ubu buryo kubera kutabona ibimenyetso biragoye kugira ngo muzabone ibimenyetso uyu mwana ababwire nk'uyu nguyu yababwira ati nyabuna umudirekiteri ari kumoza ku nkeke ampamagara iyo mubwiye ngo mubyeyi arabyanga uyu mukobwa iyo atarindi zamurye ngo arinde ubuzima bwe amenye ko ubuzima bwe ari ugomba kubugenga niyo ajya kurega bari kuvuga bakamucasha biranye kuko nta bimenyetso bifite hari abantu bahohoterwa hano muri iyi mihanda ntihaboneka ibimenyetso bifatika kandi bahohotewe byagera mu nkiko ese mbaze umwana nimba agiye kuvuga ngo yahamagawe na directeur amusubiza gutya kugira ngo wumve ko ibyo akubwiye ari ukuri ibimenyetso bisigaye n'ibihe kandi aramutse biragoye nk'aya makuru kuri aba bana ngo basambanywa kubona ibimenyetso bifatika ariko biragoye ariko hakabayeho urambwira ko uyu mwana w'umukobwa yaza kugenda kubwira abayobozi ko yari ari gushaka kumusambanya bari kubyemera se muzabibwirwa nuko mubonye umwana abyariye muri gare muzabibwirwa nuko umwana mwatangiye kubona yatangiye kuba ingare ishinze ku kigo ahita yinjira kuri directeur amwihuraho yinjira yiruka kandi uri kumva uyu mukobwa yaza kuvuga ngo uyu directeur arashaka ko turyamana akabibwira abayobozi ntago bari kubyemera kandi umwana wigana n'uyu mwana w'umukobwa niba babyumvikanyeho kubera bafite imyaka bangana bakaryamana umwana w'umuhungu azakubitwa nk'iza akabwana yirukanwe cyangwa anafungwe directeur azaba yicaye mu biro ahubwo ahamagaza umwana musambanye asoni yego ntibiri hose ariko nanone turagaruka ku nshingambanyije atamusambanyije none babyeyi ibi bintu murabivuga hiki hakorwa iki kugira ngo bicike tubonze mbere yuko dufata uwo muntu tumaze kubona umwana w'umukobwa uduhamagaye aratubwira ngo nange ibyo bintu byambayeho aturareba kwa kundi umunyeshuri aba afite agatelefone ku ishuri ati directeur yafashe nimero zanjye akajyamamagara buri munsi kira siko namubwira atari ko wa mubyeyi we uranshaka ngo ariko mubyeyi ngo kuba mpamagara undi aramubwira ngo we sindi umubyeyi ngo soboto ku ishuri ndi umubyeyi ngo ujye unyita umubyeyi ku ishuri gusa ariko ahatari ku ishuri unyite mo bebe atahandi unyite amazina njye cyangwa utundi tuzina turyoshye unyite mo bebe mo bebe sheri shushu hani gahanuka mu giti nka voka sha jyewe ari njye hubwo
uyu mwana mukobwa nabitubwiye hano iyajya kubibwira inzego byari gufata iki none se sibyo nakubwiye yari kwitwa ijasho hari bamwe mu bayobozi baba ari inshuti na ba directeri na ba directrice na ba animatrice na ba animateri akavuga ati umwana wanje niyo naba naragwa makamene rivare umwana wanje uzaba umundebera nta kibazo ati bira bigatuma bigahereza ugasanga umwana w'umukobwa yego araho ngaho umubyeyi nawe aratashye hana habali nta kintu yitayeho ababyeyi ba muri imihanda nabo babaye abanyamihanda ku mugani yinjira ari muri sava umugati waje umugati urahari bureba yashize ukeneye nibyo birahagije ntabwo ugomba kumenya uburere bw'umwana ngo umubaze mwana ku ishuri byagenze gute ahubwo uraza ukavuga uti muteke isombe umwana arya avuye ku ishuri mu mwondore nuwicaje umwana mu bihe bitandukanye ngo umubaze umuganirize umubaze ku ishuri bimeze bite byagenze gute umubaze abandi bana bimeze bite wowe urabona ngo umwana hari ukuntu ushobora gusa nk'uca cumwana ugaca ku ruhande ugaca ruhinga nyuma ariko umubyara avuga ngo iyo ngo no umwana wanjye se ntacyo aha dufite iyi nkuru ya hano Muhanga uyu mwarimu wasambanyije abana yanabambuye amasambu amasambu se yabo yayariye yayamaze none abantu bashinzwe uburezi ibi bintu mwebwe mubivugaho iki rimwe na rimwe mukaza ngo ndongo haracyari iperereza ese hakorwa iki mbere yuko tujya mu iperereza kugira ngo ibi bintu bibashe guhagarara no kugira ngo bicike abana basambanywa mu mashuri bibashe guhagarara no kuranduka burundu mu burezi aha dufite Muhanga uyu mwarimu wasambanyije aba bana yanabambuye amasambu bose nabi i Muhanga hari animateri hari na animatrice bari bafitanye connection bagomba gusambanya abana b'abakobwa ubwo animateri yasambanyaga abana b'abakobwa ahawe na animatrice animatrice akamaze akamubwira ati animate ngutemo none animateri akamubwira ati ese animatri nanjye ngutemo bahanaga pasi kandi animateri yari afite inzu hafi y'ishuri uri kubyumva bagafatanya gusambanya abana barera yego uribuka ko animateri yanamuteye inda aha twabivuga bafatanya kuyikuramo twaramuka tubyikijeho ngo muteye ibuye ku karere muracyanutse muvuga muri kuvuga ubusa muri abanyamihanda ariko ibintu tubabwira rimwe na rimwe ahangaha nimumbabarire mumbwire ababyeyi ni hahandi umubyeyi avuga ati tica ameze ati ugasanga umwana avugana na tica umubyeyi nta kintu bimubwiye ntabwo tuba uyu mukobwa ari uhamagaye hano kuri radiyo hari ubwo ari twebwe tubisomye niwe wihamagariye ati ngewe diregiteri yarampamagaraga akambwira kambuzabuza namubwira ngo umubyeyi akavuga ngo potoka pumbafu ntukanyite umubyeyi igihe umwita ku ishuri ariko hanze nyita amazina yanjye cyangwa unyita utundi tuzina bebe hani sheri hani nyaguhanuka nk'igifenesi we nanawe ikindi umubyeyi nimba ubonye umwana wawe ese amanota akuzanira kumurikira arayamerita oya ntaribi mwari arayamerita umubyeyi ntabyaze kuko yohereje ahubwo mwari uwo munyeshuri amanota arayamerita umuhaye none se ntabwo nababwiye inkuru yuko hari uwaje akavuga ati ariko uri muri etide ati wangira hakorerwa akajya mu mitsingi akamubwira ati none akamukubita mitsingi n'inuzenyanana ku murongo wa telefone hari abantu bisiba FM alo yesi waramutse neza igitondo cyiza na wikendi nziza alo yesi turabumva cyane turi kukumva waramutse yego nitwa Erika yego Erika Nyanza yego ikintu kiba kibabaje ni uko amakuru nk'ayo ngayo byinshi biri kubera iwacu mu ntara y'amajyepfo si rimwe si kabiri mu byumvise ubwanjye si kabiri ni kenshi rwose noneho ikindi muribuka abarimu bigeze kuvugwa bafashije gukuriramo umwana w'umukobwa animateri na animatrice yego ariko ku kindi ni umuhanda ubigabanye yego umuhanda n'ibigo byegeranye yego amakuru atari meza rwose yego birababaje rwose ikintu kizakorwa umunsi umwe nari ndi kuri ribu
no hari umu papa twa twegeranye icyaha nk'icyo ngicyo yego none wa mu papa twa twegeranye abaza umuribwa atari ko se nkaburiya nkuriya muntu sanze yange yamfatiye umwana yego nkamwica yego nimwamfunga batahubwo abutwete no kugufunga ahubwo byajya kuba twahageze yego bati none se mwagiye mugerageza gukumira ibintu nk'ibyo bitarava atereka babwiza kuri rero ati nubwo nabandi pasiteri mfite ati nkumva inkuru nk'iyo ngiye yuko umuntu afatiye umwana ku ngufu ati kanzo nayivanamo urumva urugero yatanze yego bivuze ngo icyo ni ikintu gikomeye rero nongera ngaruke ku rukiko yego ku rukiko ku banyamategeko ku rukiko ku banyamategeko nabo tubagaruke ese ubundi kuki bahisha amazina y'umuntu yegura kandi aba yakoze ibyaha umuntu ni umunyacyaha biri kumufata nubwo wenda ataragirwa umunyacyaha byemewe n'amategeko yego ariko kuki bari guhisha amazina yegura nacyo ni ikindi kibazo kigomba kugarukaho yego rero ibi bintu ni ibintu bigenda bikazamura imba mutima z'umuntu ugasanga ni ibintu bibabaje ariko ubundi umwarimu wigisha umwana yego bagiye batereta abarimu bagenzi bo nabo kuhari yegura cyangwa hanze ko hari abantu bakuru uwo mwuga yego nimba yumva mure hari ukuntu kamere muntu yanze igitejo mara umuntu avuga ati umuntu umunyamushahara araza agiye gufungwa burundu cyangwa atakazi ke kagiye guhagarara hejuru y'umwana agiye rwose rero tuba twakurikiye cyane turabakunda cyane murakoze cyane reka njye mu kazi ugomba fatishije numvaga nta bugire ntatanze igitekerezo murakoze ariko rwose abantu bo batorerera abana yitonde cyane turimo tubaha abana ngo baturereresha bakabasambanya abanyamategeko nimba umuntu ahamwe n'icyo yego nimba umuntu hari amakuru n'ibimenyetso biri kumufata aha ubundi gutuma umuntu agirwa umwere umwana yanjye aha reka tugareke kuri umwana w'umukobwa byaviremo ikibazo byaviremo ingaruka zo kwiyahura yego kuko uhuriya mu mwumve ingaruka biri guteza ni ingaruka nyinshi zitandukanye kandi zitari nziza ningaruka nyinshi zanduka noneho jihad hari kiri cyakorwa nimba riribu nimba rufatanye wenda n'ababyeyi ariko ugasanga umwana ngo arimo arahabwa amanota yego atakoreye yego kugira ngo ajye aryamana na mwarimu noneho icyo kigo rero cy'ejo bundi icyo ngicyo cyahoze cyitwa ito gitarama CSF hari hari umwarimu w'umubiri byashize rwose cya uretse ko atagihari muri TSS ntabwo agihari uretse ko ariko hari umwarimu wari ufite iyo ngeso yego yo guha abana b'abakobwa amanota batigeze bakorera noneho ikindi agakunda kwaka ruswa y'igitsina agatanga amanota y'ubuntu uwo rwose yari ahari azwi nanjye ndamuzi yego ibyo bintu birahari birazi kuko ari bibiri ifite iyo myuka mibi nimba abayobozi babaza bavuga tugafatanya tugasenga nimba hazakorwa iki ariko ubuyobozi buhagurukire bwitabweho kuko abana baho bacu bahari barimo barangiza rwose reka dutange rero n'abandi twumve icyo bavugaho ariko rwose ribu nayo dufashe cyane kuri ibyo bintu nimba umuntu afashwe akanirwa rwose urakoze cyane umunsi mwiza uyaragira ati arakoze cyane ariko aba bana bacu bibaviramo ingaruka zitandukanye kandi zitari nziza hari uwo twumvise wasambanywaga na mwarimu abura ahahera abumuza amahoro n'amahwemu bimuviramo kwiyahura hari uwagiye kugama kwa mwarimu aramusambanya hari uwari barangije mu rukiko ngo barumvikanye umwana utaruzuza imyaka y'ubukure agirana ubwumvikane n'umuntu w'umukuze gute urugero
atari kure nguru baretse ese bitekerezo by'aba bantu wowe wowe munyamategeko ibitekerezo rebe ibitekerezo by'uyu muntu wasambanyije uyu mwana jana ku myaka reka tureke kujya ku myaka rebe ibitekerezo umuntu wasambanyije umwana afite ibihe bitekerezo afite ibihe nyine none subwo nimba umuntu ugiye guca runo rubanza yemeza yuko uyu mwana w'imyaka 17 yumvikanye na mwarimu we biragoye kwihohoterwa rishingiye ku gitsina uwo muntu bakamurekura isambanwa ry'abana b'abakobwa muri iyi mihanda ariko nanone njyewe ku rundi ruhande hari na bamwe mu bakobwa basambanwa ku bigo by'amashuri babigize mu ruhare ariko nta munsi n'umwe mu victim yitwa ko yagize uruhare noneho nimureke dukumire icyaha kitaraba tubigenze utere hari ubufatanye nibande babigira mu ruhare mu byeyi ni wowe number 1 number 2 akaba umwana uyu inomero ya gatatu n'umwarimu ya kane n'inzego z'ubuyobozi isazo mwembi mukusanyije umwana ukamubwira uti mwana utanga makuru kugi nabari kukubwira ngo nk'uyu nguyu ikindi nanone kugihe mbere ya byose kandi nimuzajya mwumva ibintu byabarengereye mwazajye mujya kwiyahuraho kugira ngo mutume abana bacu biyahura mwebwe ubwanyu mwabari mumwe uyu mukobwa waduhamagaye urugero utari kure ati nari mfite telefone mwarimu aka umudirekitera akampamagara ngo bite ngo buri munsi akavuga ko ariko mubyeyi mu cyubahiro kije ngo yangu nuko agita umubyeyi ntabwo kandi ibi bintu yabiterura akabijyana muri ribu yari kwitwa injajwa none se suzi ko hari abantu ubwira umwubashye ngo ubite mubyeyi agahita akubwira ati se ndi umubyeyi wa nyoko cyangwa so gutyo ngo jya unyita utundi tuzina noneho ababyeyi murabona hakurwa iki kuko ibi bintu bimaze kurengera kandi mugasanga turi muri kampeni hari kampeni hano mu Rwanda duha agaciro tumweresi mwabonye umuvuduko ifite cyane kuki ibi byo bitagira umuvuduko amafaranga ayo mafaranga mutemesha ibiti cya kindi cya RBC ayo mafaranga mutemesha ibiti mwakabishyize mu bukangurambaga mugashishikariza abana b'abakobwa cyane kuvuga kwatura bakavuga ariko kampeni zirakenewe by'umwihariko mu bigo by'amashuri mana we haba ari abiga bataha haba ari abiga babayo wowe umunyeshuri yinjiye kwa diregiteri muturanye yambaye iniforume agiye gukora icyumureba ko atagiye kwigira irindi somo ko diregiteri nta kuru diswara atangira wasanga ariko hari diregiteri nyamara utanga amasomo y'umwihariko akayatanga umwana w'umukobwa akinjiramo ukabona abayeyo ubundi ukaza kubona asohotsemo ameze nk'akavurivundi isi we fimaro halo yesalo waramutse neza igitondo cyiza cy'umugisha igitondo cyiza namwe jade karame umeze ute mukuru wanjye ndahariko abana bari gusambanywa ku mashuri numiwe kumva ni Trump w'i Rwanda kicukiro mu Kagarama iyo twari twakubuze waramutse aho hari ikintu mba numva mbaye nk'umudepite kimwe nashyira mwe umva nasaba mwe niba bagishyira mu itegeko niba bagishyira he simbizi ya sinzi niba umuntu uhohotera umwana cyangwa usambanya umwana nanjye najya musabira igifungo giha nashyiraho igihano cyo kujya baca inkoni umupfu giha tugahana umuntu koko rwose giha ibaze umwarimu n'umurezi ubwe afashe umwana noneho tube tuvuye kuri pariti yo kumusamba iyo dusambuka duhuze ukuntu abana bikundira udusambuza ibiraha kiraha kikijana ukarya ibiraha cumi na bibiri byose ibaze ngo ibiraha by'icyabiri byose ukagerekaho no kugira gute uhindukira kuri umwe ukajya ku wundi ukagira ngo ntindaye waguze yegura uri umuntu w'umugabo ese ubwo wenda ni uko ari uko batatubwiye niba afite umuryango wenda ko usanga rimwe na rimwe abarimu baba
bigisha hano haho hari je busanga baraturutse handi hano nyina ruko bacumbitse hafi taduhaye detail ngo batubwire niba wenda yarafite umuryango ubwo buzasubira mu rugo ukabwira umugore ngo uri umugabo we yekora ibyo bintu byabaye ikindi cyakabiri ngarukaho uriya ni maternal animatrice bo ku kigo uwa ni maternal suga n'ubyeyi w'umudamu ko kuzigisa cyari yekora ugafata umwana ukamutanga mu pasi ukajya kubwira ni maternal ngo uyu munsi urahari ko mufite umuzigo ngo umuzigo nk'ahari ibiraya mushyiriye cyangwa ibijumba koko nk'ufite usikwaye ngo ni umukomisiyoneri ari kubwira mugenzi we ko afite inzu jere kambwire nyine hari ikintu kiba ukumva wowe ubwawe kirakurenza nyine nta kindi gisubizo gifite rwose ariko mu by'ukuri wenda hari ikintu wenda nzi neza ko twumva n'abantu benshi uruhande rumwe ribu hari ikintu mba numva ntayisaba ndumva imyaka 25 ku muntu wasambanyije umwana ari mikeya ntago ari ribu igena iyo myaka abanyamategeko ndumva umwana mugenzi we bigana baramutse bafatiwe mu ishuri ubwabyo batari no gusamana ahubwo bari no gusomana igihano bamuha bamwirukana ku kigo hari n'aho batinyira yuko muri uwo murenge ntaho bazongera kwiga cyane ugasanga umuntu w'umwarimu none w'umugabo we ngo yahanaguye icyaha ngo barabyumvikana yegura ese ubwo wenda reka tureke kuba ari umwana ari umugore w'umugabo wajya kuvuga ngo mwabyumvikanye yegura ubwira umugabo mugenzi wawe ntabwo kujya kubwira umubyeyi ngo mwabyumvikanye jamba nabo baye buriya nyine wenda nuko umurongo uba wabuze abantu babaye benshi kandi ni byiza ariko reka mbwire ku giti cyanjye njye numva hashyirwe igihano kirengereye kurenza uko buba bitekerezaga rwose ikindi sinzi ahandi naho muri Karongi byigeze kuba izo nkuru ziraba ntizimenyekanye muri Karongi byigeze kuba noneho babara abana babiri bo mu rugo rumwe uwo mwarimu abateye inda ibasi iyo njye ni inkuru nzi neza gutya ni ikigo nizo kuri primeri si ngombwa ko wenda nza kuhavuga kandi uwo mwarimu yari afite urugo afite umugore n'umwana ibasi byaje kuba ngombwa yuko umwana umwe mukuru muri abo babiri we yarabyaye ariko ndi ko yarataruza imyaka y'ubukure bagiye gusohoka kundi umusaza wayimuteye bataziranye ibasi inda nyine kwa muganga bayibakuriramo birarangira byaje no kumuviramo intandaro yo kuba afite iryo pfunwe ntiyasubira kwiga uyu munsi ari i Kigali akora akazi ko mu rugo ibyo urambwira ngo ni ibintu mu by'ukuri ya birababaje ariko ku rundi ruhande nanone hari abantu bari bakomeje kunyandikira bambaza uko ikibazo cy'ejo cyagenze hari umwana w'umukobwa nari nabagejejeho yego wari watangiye guhohoterwa gutyo ahohoterwa na bosi we ko byagenze neza kandi twarabikemuye uyu mwana ameze neza gusa umugabo twaramubuze yanze kwitaba yego yanze kuza bagiye no kumushaka mu rugo inzego z'umutekano basanga ntahari baza kumugore yarabonetse yego ariko ibyo byose icyo batubwiye ni uko baza gukomeza kumukurikirana ariko uyu munsi umwana w'umukobwa ameze neza kandi yarahembwe nubwo bamurimo 75 yaje kuba ngombwa ko bamugerekeraho 25 indishyi z'akababaro bamuha 100 twavuye bayatanze ayatwaye tekana twizeza yuko baraza kumuherekeza mpaka ageze iwabo kandi ameze neza no mu kanya twavuganye mbwira ko nta kibazo hanyuma uwo mugabo biraza gukurikiraho iki uwo mugabo icyaje gukurikiraho kuko bamubuze bagiye ejo ntibamubona kuko yari yanze kwitaba yego batubwiye yuko rero baraza gukomeza kumukurikirana kandi bitewe n'uko mu Rwanda dufite umutekano wizewe ibyo ari byose nizeye ko nta kibi kirakurikira ibyo ari byose baraza kumubona yego kandi abantu bakora ibyo bizeye yuko bazajya bahanwa by'intangarugero yego cyane murakoze cyane.